Rwanda, Rwanda, Rwanda. Yes, yes, yes. Turumve kana gatanu kukandi. Buri muntu yemewe ku cyane. None se barafinda. Ndi gufata ka video. Wenda. Wowe umaze kubona aha ngaha turi. Umaze kutubwira ko umuntu udafite igishoro cya miliyoni eshatu cyakita atagomba gusora. Atagomba gusora. Kandi uvuze ko ugiye kubaka izi nyubako kugira ngo zikosore tukore ahantu hameze neza twese. Ese nkawe nka barafinda koko. Amafaranga y'imisoro ko ariyo afasha leta kugira ngo yangengwe y'imari ikoreshwe bya bintu bikore bizakorwa gute tudasora? Ese uzakoresha ayo mafaranga uzayakura he? Birumvikana twe tujya gukora uyu muti kugira ngo muhaguruke nze nk'uruhara nk'uruhara ruza ku mutwe w'umusaza naje ndigase ku ipasi babanza kwegeranya ubushobozi kubw'iyo mpamvu ikaze cyane twe dufite miliyari 700 z'amadolari zizamara imyaka 38 tudasoresha abantu bose bari munsi y'igishoro cya miliyoni eshatu b'abanyarwanda kugira ngo bakore umuti ufatanye iyo ushaka isaka ishamba ntiwibanze ugatera ukategura pipiniyeri siko iyo ushaka isaka mbere yuko iyo ushaka abasoreshwa bafite ubushobozi banze ubareke bakore uyu mwana ashore business nuriya nibageza miliyoni esheshatu buri ugeza miliyoni esheshatu akitwa umusoreshwa muto noneho bose bahanga imirimo batangira gusoreshwa bafite bwa bushobozi noneho wareba igihugu cyose kigasora tukagira abasoreshwa benshi kandi bafite ubushobozi n'imishinga yabo itera imbere badahomba ntiganisha mu guhombana none ingengo y'imari ikiyongera kurusha iy'abashinwa icyo kikitwa imbaturabukungu ya bose apana imbaturabukungu y'abamwe ubwo se hazajya ahasoreshwa abantu badafite ubushobozi ntibahubwo batera imbere cyangwa ibyo bizajya bituma basubira inyuma iyo n'imigambi yawe ye birumvikana badafite igishoro cya miliyoni esheshatu ndetse nzabasoresha haba iryo tegeko rizarengera urubyiruko abasaza n'abakecuru mirere na mirere n'abazasimbura nabo bazigana ibyo kandi bazungura ibyo icyo ni cyo cyanzanye nk'umusaza igihe wiyamamazaga sinzi nimba nibuka neza ariko hari ibintu wagiye uvugamo ngo ku bijyanye n'ubutaka ngo ibijyanye n'imisoro nk'ibyo ngibyo sinzi hari impamvu nyinshi wagenda gutangaza uvuga ngo no mu kanya watweretse hano ruguru uvuga ngo ufite impamvu sinzi ahantu watubwiye ngo nzakuraho n'imisoro ku butaka kuko butaka ni gakondo kanani y'abanyarwanda twabuhawe ni uwiteka ku muntu tutaguze tutanaguranye ubusoresha yitwaza iki ni umutungo yikuriye mu buyapani ku buryo abandi bagira bapangayi ku butaka bw'u rwanda bishoboka bite ku buryo agamije kugaruzayo kirazira nge nzakuraho iyo misoro ku butaka no ku mazu kuzayimaraho kuko inzu usanga ari igicumbi cy'umwana w'umunyarwanda avukiramo agakira cy'agakene ariko agira hataha atazabureje hataha inzego zishinzwe umutekano zikamujyana zimusanze arara hanze ari muri borigine bamujyana bakamujyana muri gereza bakamutungisha imisoro yaba ngaba basoze bibagora ku munsi umwe mu rwanda nakoze ubushakashanga barya miliyoni 26 ifungwa miliyoni 26 buri munsi kuba n'iminsi 31 bigize ukwezi wongera ukube n'iminsi 366 bigize umwaka usanga iyo ngengo y'imari ntiyakabaye izi byuho aba bakabareka badafite igishoro cya miliyoni esheshatu bagakora bagatera imbere bageza miliyoni esheshatu nabo bakitwa abasoreshwa bato none ugasanga ubukungu bubaye imbaturabukungu ya bose bagatera imbere none se abakuze n'abakiri bato wenda uvuze ku mfungwa none se izo mfungwa zizarya gute kugiye se sawa abantu bagiye bagwira izo mfungwa urabona uravuze ngo zirya amashuri n'amavuriro abakora ibyaha se bazarunywa gute muri gereza hajyamo umuntu wakoze icyaha wowe umuntu uzakuraho gereza wakoze icyaha azahamwishyura ubaze ikibazo cyiza ni uburyohe ntibagukingiye uyu ntibamukingiye mwese mufite urukingo twazanye satelite hano ku mbona hano hari abasirikare ubona bamperekeza nijya ugira umutekano w'akataraboneka utari umutekano wo mu manegeka njye nta munyacyaha uzacika njye nta gereza wowe ni ukuvuga kubera ufite urukingo ufite nomero yawe y'irangamuntu iri muri mashini ufite nomero ya telefone ikubaruyeho n'ifoto yawe
na namwe wagenda ya tufite korana buhanga yo umunyuru atorotse akwepa ikihano none itwereka ira tracking kamukurikira ikatwereka hageze kandi mbere yuko agenda ibanza no kutwereka icyo atekereza gukora isaha igiye gukurikiraho cyangwa minota igiye gukurikira nimba afite impango yo gutoroka ihita bitwereka twe nta gahunda yo gufunga abanyarwanda dufite bose bazataha za yari ya misoro baryaga tuhite tuyubaka amashuri abanza n'ayisumbuye abana bigira ubuntu kaminuza bagabanyirizwe bose bige tugira abahanga mu Rwanda abahanga bavumbura tuzaba ibihangange u Rwanda ndugira umurwa mukuru wa Afrika Afrika nayo nyigira umurwa mukuru w'isi Afrika dukuremo imipaka u Rwanda ruzamurwa mukuru wa Afrika koko bibu buryoshye umunyarwanda n'umunyafrika ajya kura hashaka kuko iriya mipaka njye nyibona nk'amapingo abakoloni baduteyeho amapinga tubuza kugenderana nuve hano uje Tanzania uje Uganda uje hehe ayo mapinga kubuza kugenda koko kandi turabira kandi abazungu baragenda none ubwo ntagari u Rwanda gusa ntagari u Rwanda gusa kuyobora Afurika yose ehe birumvikana icyo cyatumye nza nanditse igitabo cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda nandika ikindi cy'impamvu nziza nyinshi 2000 ku rwego rwa Afurika n'ikindi gitabo cy'impamvu nziza 2020 ku rwego rw'isi niyo mpamvu muzabona na perezida Waruda nambara ingofero y'umuruziga noneho nka ikaba imeze nanone nk'idarapo ryacu ry'abaruda ni umuzenguruko nk'ingofero ya perezida Waruda dushaka amahoro hose ku isi noneho ugasanga n'ikirangantego cyacu ni umuzenguruko twe ntabwo dushaka ibintu bikwepa kwepa bibuzabuza birira abaturage mu mibare dushaka ibintu byose bisobanuye umukozi wa leta ajya akora kuva saa moya ageze saa sita atahe undi atangire saa saba ageze saa kumi n'ebyiri atahe asimburwe n'undi kuva saa moya ageze saa sita za nijoro atahe undi atangire saa saba akeshe uwakoraga umukozi wa leta uhembwa miliyoni enye tuzisaranganye mo abo bantu bane tugabanye ubushomeri twimakaza imirimo muri bose ntabwo ari bantu bamwe bize sibo bazi none mwarimu uhembwa 50 se uzayigaba inyama abantu bane ahembwa ngahe birumvikana nimba noneho yahembwaga make tuzagabanya n'amasaha y'akazi kuki se ubu hari umuntu uhembwa miliyoni enye uwo wundi agahembwa 1000 nk'ibyo uvuze uba wumva atari akarengane k'ibihekanye uhembwa menshi yize menshi gusumbya abandi none icyo uragikemura gute kimikisumba imishahara ubwo busumbane nge ndaje mburangize umukozi wa leta wese wahembwaga miliyoni enye muri iyi leta nge ndaze miliyoni enye nzisaranganyemo abakozi ba leta amasaha 28 yose umunyarwanda abakora akazi abadafite igishoro cya miliyoni 6 bose mu Rwanda nta kubasoresha uwo iryo tegeko rikore mu karere k'ibiyaga bigari rikwirakwizwe no muri Afurika hose dukuremo imipaka abanyafurika tube umuntu umwe u Rwanda rube umurwa mukuru wa Afurika bityo rero tuzadukoze umuti w'igifute abanyafurika twihesha agaciro tureke kujyaho twedendeza tumaranira tupakirana mu magereza aho ngaho n'amisoro ibonetse bajye kuyitungisha abantu imfungwa mu buroko koko ku munsi umwe abafungwa barya miliyoni 26 ayo yakabaye arihiriramo aba bana bakiga amashuri abanza n'ayisumbuye ku buntu ahubwo bakajya kuyamarira abantu bayangiza koko ugasanga uyu arinze abo umusaza atarize atazi gusoma no kwandika nta n'ikintu azi nanjye nakubwiye ko uvuze ngo ibintu byishimo biratunga n'ifungwa umwana nk'uyu yahohotewe uwamuhohoteye ntabwo twamufunga ko bamuhohotera kiriya muhohoteyeho kimuhanagurikaho ntabwo kimuhanagurikaho ko nanone aba yarangije kwangirika aha nimba yangiritse n'ubundi y'umujyanye uriya muri gereza akarya imisoro yaba ngaba bakabaye ayo mafaranga afashe uyu mwana tukayatungisha wa munyururu nanone nta yindi mibare ibiri ahubwo uriya katumujyane ku kazi kahwanye tugiye kubahana twe tuzanye urukiko gacaca nyarwanda none twarwabarafinda umunyacyaha aha icyaha igihano gikaza muri ruda twebwe n'iki myaka 200 gufunga ntagufunga nta gereza twe tugiye kumukoresha akazi k'insimbura gifunga
ya mukubise akoresha ingufu amunaraza aragukubita araguhota akoresheje ibibaraga bye kwetura mujyana mu kazi hariya biriya bibaraga bye nabikoresha ariko ajya reka kubikoresha ku bantu bareke kumutuma nk'ikimuga eh ajya gutera abandi ubumuga bwa Burundi azi imyaka bazamara kuri isi yarabateye ubusa none barafinda wagomeje kuvuga ngo twaba ruda ngo nka perezida wa ruda ruda ni igiki ruda mu magambo arambuye ni iki bisobanuye iki ruda ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse kuri bere iki twazanye demokarasi yihuse hari umuntu umwe wigeze kuvuga ngo muyihe nzira ya demokarasi se iyi ntambara se ngo mubuhe buri asha kumvikanisha ko nta wundi waza nje none naze nk'umusaza w'akataraboneka ndabwira usibye kuba ari na demokarasi ni na demokarasi noneho yihuse yihuse guhindura ibigoye tubihindura ibigori tugabuza cy'umusaza mba nange ikibazo tuhindura ibigori urabona ibyo byose bivugirwa muri leta kandi turi muri leta kandi namwe mwese muherejwe na leta muturutse oya twe turatu nje ndu munyapolitike w'amahoro w'umunyarwanda uharanira u Rwanda kurukuramo iyi ubusoro ku butaka yego uburyo leta isanzwe uvuga ibicyanga n'uwasanga avugana nawe nta kibazo ashobora kugira oya nta kibazo ubuse uyu ramuzi hano nge ngira kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane bizakuraho iri shakaruda imisoro ku butaka gakondo kanani y'abanyarwanda kuko ubutaka twabuhawe n'Uwiteka ku buntu tutaguze tutanaguranye nta mpamvu yuko ubutaka bw'abanyarwanda bwasoreshwa kuko busoreshejwe uyu musaza akaburayo gusora ejo bazabyitwaza babuteze cyamunara babumwake abana bamukomokaho bazadinde baburaho baba nunusange baraye hanze muri boridere inzego zindi z'umutekano ziraza zirabafashe ngo nibamayibobo n'inzererezi zitagiraho ziba bajye kubajyana muri gereza babatungishe nanone ya misoro y'abaranda bakene nunusange Afurika n'u Rwanda bahoraho binyura kuramo igihugu kidatera imbere n'udusigaye ahubwo abanyapolitike bakatunyereza bakatujyana mu mahanga nta muntu uzongera kubasoresha ubutaka nge cyamagurukize naze nk'uruhara ku mutwe w'umusaza kandi umusaza akoresha ubuhanga ntakoresha hubu ntahubuka kandi ibyo akora babizi bifitiye bose umumaro nta nyungu z'umuntu ku giti cye turababaza imisoro bakusanyije kuva kare kose ku butaka bayimaze iziki ko batatuhaye accountability amafaranga ifaranga kurindi icyo ryagiye rimara kuki bataduha raporo y'imisoro yavuye mu butaka yamaze ahubwo usanga barabuzemo indege yo mu mazi yamamariza hehe ingabo muzifite ziba zibarwanira ingabo n'iz'igihugu nta muntu ku giti cy'ugira ingabo kuko muri icyo gisirikare harimo umwana wawe harimo uwanjye harimo uwuyu harimo abo ngabo bitwaza ko ari ababo barabashuka barababe baranibeshye cyane n'abana b'abanyarwanda ingabo n'iz'igihugu ntabwo ari z'umuntu ku giti cye kuko ntabwo abishyura ku mushahara wiwe abishyura mu misoro y'abaturage kirasubizwa icyo ahubwo nanibaje bibiri kimwe nacyo hanyuma se barafinda yego ubu mu matora y'ubutaha twitegure kuzongera kubona barafinda yaje guhatana nk'umukandida nanone ufite ishyaka ishyaka ruda nkaba nari mfite ishyaka ruda nk'umukandida uje kongera guhatana kugira ngo arebe ko yayobora igihugu nari n'umukandida wigenga wa 2017 ni ukuvuga nge isaha n'isaha nakora umuti mubyumvise no kuri radio Rwanda cyangwa kuri televiziyo n'abanyamakuru babitangaza ku rwego mpuzamahanga ko ngiye kurahirira kuyobora Repubulika y'u Rwanda bitazagira n'uwo bitungura hatazagira n'ubwo igihumure hariya ugiye kurahira kandi n'abazagwa igihumure oya byo biriya bibaho biriya ni ibiryabarezi ibyo nta ubuse uwo batoye ntashobora gupfa malariya ntiyamwica apfuye kano kanya ntibahamagara barafinda sechpo fred nibyakajya kurahira hari undi warahira barafinda afite imyaka ingahe birumvikana ndabura amezi make ku kaboko kamwe angana n'akaboko kamwe ntobora igice cy'ikinyejana imyaka 50 kugira ngo ngeze imyaka 50 urumva ndi umusaza w'inararibonye ndi umunyapolitike ndi umusaza w'ukuri
nje nta binyoma nazo kuvuguruza binyoma no kubikuraho ariko nabajije impamvu zatumuye ngo urwanda bampaye imwe kandi nashaka eshanu niba gukora he imisoro ku mazu kuko amazu dusanga ari igicumbi cy'umwana w'umunyarwanda umwana avukiramo agakira cyagakena ariko agira hata ejo ni iyi misoro ku mazu nitavaho ababyeyi bakayabura bakayibura bazateza cyamunara amazu yabo abana babandi abana bato bazabaye aho haburiyemo no kuvogera uburenganzira bw'abana bato tangire dutwika abantu ibyo bitekerezo birapfuye ntabwo ari byo ahubwo umuntu igikwiriye umuntu nujya tugomba gushyiraho gahunda ikwiriye iboneye umunyarwanda washinguraga atambitse izo gahunda twabaruda tuje kuzikuraho tujye ducukura metero zijya hasi 20 dushingure umuntu tumeneho kabeto dushingure nundi tumeneho kabeto dushingure butaje tuzamuka ntihazagira umunyarwanda utwikwa kirazira kuko iriya myuka izajya muri ba bantu batwitswe bazajya bayihumeka ihita igira ingaruka ku bantu barwara indwara zitandukanye kuko abantu baba barariye ibiryo n'amavuta atandukanye ashaka gutera abantu ibibazo bikomeye birwara abaganga batarabonera n'umuti ku bw'iyo mpamvu nitushingura tuva hasi tuzamuka muri metero 20 urumva hazaba hashinguwe benshi ubwo se wajyumanukamo gute muri icyo cyobo hasi ntuyobewe ko bariya babikora kimwuga bashinzwe gushingura abo bose tuzabategura inzobere tubigishe bamanurira ku migozi nta mpamvu ibi nabyo usibye n'uburokore ariko umuntu yari imyunyungugu nyinshi hari imiti baguteye ngo bamuvure indwara nyinshi ubwo iyo umutwitse ubumara bwavamo ntibwakwanduza abasigaye bazima noneho gasaba batangiye kwadura n'indwara nshyashya zitari zizwi zikabananira kuvura nka sida bakwitonze dukatekereza neza tugakora ibizima imana ikazaba ari itwihembe tuzajya dushingura tuzamuka gutya tusigasire tuziga mu butaka tububakire habakene none amazu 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 kubaka na gutya ntabwo tuzongera kubaka ibi bubaka bamaraho aho umuturage nimba yifitiye ubutaka bwe nta kumwimura ku butaka umukire azajyaza n'amafaranga nawe ufite igipapuro cyawe cy'ubutaka umukire azamura igorofa igera hejuru ariko imiryango ibanza hasi yose n'umuntu wa wundi bitaga umukene kuko umukire yubatse nawe wakufate ku kaboko bakuzamuye atyo ubuvuye mu cyiciro cy'ubukene nawe ube umukire nawe wumve uko ubukire bumera wumve ni uko Yesu agira neza cyangwa Nabi Muhammad na Buddha maze Imana ibikoze umuti ariko wemera Imana utemeye Imana se Imana ko ari ikora byose no gusenga ni amasengesho ni network utasenga ntiwakuzuramo ubushenzi no urumva icyo gihe nimba isengesho ari network ni network iba hagati y'Imana n'umuntu ubwo iryo sengesho ritabayemo hagati abantu baba bapagani bagakabya bagatekereza nabi ariko noneho ubwenge buva ku Uwiteka bwakora umuti w'igifute gusumbya uko abantu batuvangira mu koroga itariyo nari nabajije ku bijyanye n'ubuhinzi n'imyubakire ariko imyubakire amazu noneho urumva niyo nasobanuraga uwo mukire azajya aza ku kibanza cyawe ubutaka bwawe bazamura igorofa hasi nibashaka bacukure bubakemo kava amazu yo hasi ariko izi ziringaniye n'ubutaka zose zibe za nyiri butaka nta kongera kwimura gakondo kuri gakondo kwiga kuzenguruka isi yose kuko nabonye iriya mipaka yose nabonye ari amapingo bateye ku Banyafurika 1884 kw'abakoloni twabikurukanye abakoloni b'abanyaburayi ibihugu bibona ubwigenge kuki imipaka abakoloni bashinze kuki batayikuyemo ngo umunyafurika ajye atura ahashaka ayo nyafata nk'amapingo yasigaye ku maguru y'abanyafurika ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane n'inkura n'iyo mipaka ayo mapingo umunyafurika azajya atura ahashaka ikindi cya kabiri iyo mipaka yakururaga intambara ikamara abanyarwanda babo ikamara abanyafurika babo barafinda yego barafinda se cyo kureta barafinda umusaza w'ukuri kandi yebe sha barafinda sha
kubakira abanyarwanda aho kugira ngo tugire uruhare leta igira uruhare gusenyera abanyarwanda gusenya ingo z'abanyarwanda koko ni gute ibyo bibaho ugasanga abana babo babuze aho bajya babuze icyo abana bakabaho bupfubi bakabura n'itegeko ribarengera kuko ababyeyi babo babatandukanye wesuzuma icyo ababyeyi bapfa nimba ari impamvu z'ubukene leta zisuzume babakorera umuti bwa bukene buveho ariko ababyeyi babane n'abana babo icyo nicyo cyanzanye gukora umuti ngo wajuje rero nazenze nk'uruhara kuko uruhara ruza ku mutwe w'umusaza tugwitege ryari se mu matora y'ubuta nabirumvikana ngisaha n'isaha ubwo munitege nimujya kumva ngiye kurahira namaze no guteguza amahanga yose muti nzatungurana nge umusaza nejo warahira noneho nge nani mugoroba mushaka kumva itangazo ritanga twabarudaturi miliyoni 10 n'ibihumbi 400 kwari gase ku ipasi ishuri.